bashyigikirana hagati yabo, harimo abavugabutumwa, abapasiteri, harimo abahanzi, harimo abacuruzi, abaganga, harimo n'abasirikare, harimo inzego nyinshi zitandukanye zo mu gihugu cyacu. Ariko twese duhuriye ku mwami wacu Yesu Kristo, turi mu rugendo rujya mu ijuru, ariko tukiri muri iyi si, kandi turi mu rugendo rundi rwo gushaka imirimo izaduherekeza mu gihe tuzaba tutakiri kuri iyi si. Amaso yacu yabonye byinshi, amatwi yacu yumvise byinshi, intambwe zacu yazanguriye kumukorera. Ibyo akora n'imbabazi agira, nibyo bituma tumukunda, imbere ye niho hari byose twifuza. Uwiteka ashimwe, ashimwe. Turabyibutse. Menya bakiwe che karabaho jiru karabaho jiru karabaho imitsi yawe itabaho n'umwe imana yari kuzi Uyu muntu ntabwo yavuze ngo asome muri Bibiliya, yavuze gusoma nyagusoma. Ndagira ngo ndebe ubwo ndi muri training, ndagira ngo ndebe neza umutoza w'aba bantu Kabatesi asubiyemo, hanyuma navuga Eric akore ibyo avuze. Turi muri Bibiliya, hanyuma mubibwiwe n'umushumba. Umuntu uzakubwira ko washinze isoni, uzamubwira ngo n'umushumba wabivuze, avuge ko yakoheje. None utabizi wa mugore we, uri indatwa mu bagore. Ni iki? Ni indatwa mu bagore. Inde? Tugomba kurema amajuru turikire muri iyi si. Inaha tugomba kuharemera ijuru, hanyuma tukazaba no mu ijuru. Ariko twaremye n'ijuru ryina. Umuntu udashoboye kurema ijuru ryina ntabwo azabona ijuru ryiriya. Hanyuma ipantaro igezweho n'ingi wayambaraga, hanyuma rero numvaga ntakunda umuntu cy'umweru kubera ko naramubura. Numvaga nta muntu nakunda ukwezi kuko kwajyaga gushira, numva namuhararutse. Numvaga nta rukundo rushobora kugirira umukobwa tukazamara n'umwaka kuko nahitaga mubona modeli. Imana yararurenga mu bitatu yose, ubu ngugenda mbona ari bishya. Ni ibintu bidasanzwe by'abashakanye, nshuti. Yaho abagabo mwese mujye hari
nejejwe n'Imana ko
Zagira nibyo bituma tumukunda imbere ye ni wowe byose twifuza Uwiteka shimwe ashimwe nicyo gituma umutima wanjye utazatinya na gato nazare ku bugingo bwanjye ngo buzimire burundu Mukorera ibyakora n'imbabazi agira nibyo bituma tumukunda imbere ye ni wowe byose twifuza Uwiteka shimwe ashimwe amaso yacu haleluya amaso yacu yabonye byinshi amatwi yacu yumvise byinshi intambwe zacu yazanguriye kumukorera ibyo akora n'imbabazi agira nibyo bituma tumukunda imbere ye niho hari byose twifuza Uwiteka shimwe ashimwe turabyibutse turabyibutse ibyo yakoze ashimwe ahashize hacu turabyibutse ibyo yakoze ashimwe amaso yacu yabonye byinshi amatwi yacu yumvise byinshi intambwe zacu yazaguriye kumukorera ibyo akora n'imbabazi agira nibyo bituma tumukunda imbere ye niho hari byose twifuza Uwiteka shimwe ashimwe nicyo gituma haleluya nicyo gituma umutima wanjye utazatinya na gato nazare ku bugingo bwanjye ngo buzimire burundu kuko ibyo yakoze nibyo biduha ibyiringiro byuzuye yuko nibisiga ibindi Imana igenda ikora nibyo bituma tudacika intege imitima yacu igakomera haleluya ninde ushaka kugira ubwiza ukeneye icyubahiro Ukora ibyiza udacogora We niyite ku maso y'abantu Kukugabo niba mukunda Nindushaka kugira ubwiza Muri iki gitaramo ukeneye icyubahiro Aho nagende amishatishe Gukora ibyiza utacogora We niyite ku maso y'abantu Kukugabo niba mukunda Ahubwo Sibyo nibwira Sibyo nibwira kubagirira Sibibi Ahubwo nibyiza Birazwa zisotse hanze gatoro. Kubaza twicare neza. Ura mubyeyi rugo sokana n'umwana naza hanze. Bizera ko nta muntu udafite intebe. Umuntu wese uhagaze yiyeranje ashaka intebe. Hari hanze ndabona hari intebe kandi abantu bazihagaze iruhande ndashaka kubona abantu bicaye rwose kugira ngo bigende neza uretse umunsi
kane turamushimira no turamwizerwa mu mugango wa iki na kabatisi baba bari nyakandi ugashima yuko ubagira umwe izina rya none rihabwa icyubahiro bizihiza imyaka 20 babanye ndetse n'itariki y'amavuko ya Eric imyaka igize ni wizi ariko ibyo byose izina rya none rihabwa icyubahiro barabarinze rero mu bikomeye babinyuramo ntibyabahitana aho ugeze kora tubaye tugushimira ubw'ibyo rero inshuti nk'abavandimwe abo mu muryango nabo bahurira mu bintu bitandukanye amena haleluya amen reka dufatanye dusabure imana icyubahiro amen amen dushimira imana cyane ko yaturemeye uyu munsi wasengaga yavuze ngo yaturemeye uyu munsi kugira ngo tubishimiremo natekereza ndoranganyije amaso reka ndebe yuko wenda hari umuntu waba afite umubabaro tumara hanyuma tubanze tumusengere ariko ndabona mwese n'utamwenyuye biragaragara ko hari akantu karimo ko kumwenyura mbega n'utanamwenyura biragaragara iki kurimo imbere bigaragara ko rero twese duhujwe n'ibyishimo hano nitwa Pasiteri Ngendahayo Daniel twaje mu rugo rw'uwadiwe nyuma rero ni abakobwa bacu n'abahungu bacu ni kumwe twa Maria Claudine Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Pastor, maze gusenga ngira ngo nawe turazanye. Ubwo yasezeranye ngire kumwe rwose kandi. Araza kuba abitubwira neza ariko ataranabivuga. Dushimiye Imana namwe tubashimira. Namwe abenshi turaziranye ariko ndatekereza ko hari nabo bandi turi buze kumenyana uyu munsi. Rero uyu ni umunsi w'umunezero ndabashimiye mwese mu izina rya Yesu abakoze cyane umushumba wacu agejuru Manuel Navarre aturikisha ka karirimbo mu gihe barimo babikora neza turifurije yubire nziza Erike na Kabatesi turifurije yubire nziza Erike na Kabatesi bakiri gukata uriya mutima reka dusabe abana babo begere hano hafi abana ba Eric na Kabatesi baze hafi kugira ngo nabo bafatanye gukata iriya gato cyangwa se uriya mutima mu gihe barimo baza n'ubundi reka dukomeze duhimbaze Imana imyaka 20 mumaze murushinze tubifurije yubire nziza tubifurije yubire nziza Erike na Kabatesi tubifurije yubire nziza Erike na Kabatesi inshuti n'imiryango ndetse n'abana banyu nabo baranezerewe Erike na Kabatesi tubifurije yubire nziza Erike na Kabatesi umunsi w'amateka ubuzima bwanyu yubire nziza Erike na Kabatesi tubifurije yubire nziza Erike na Kabatesi tubifurije yubire nziza Erike na bari ku ruhande rw'amafoto na mufata iyo foto kandi mubikore neza murebe kuri keke mwese murebe hano none ucyarimwe mwese murebe hano bebe murebe hano abana sawa barakoze cyane n'ubundi mama Fabrice na hanyuma umutware we nawe aze kuduha ikaze tweze muri rusange turaza kurangiza turaza gukomeza n'izindi gahunda murakoze cyane
imyaka yose ishize yo kubaho kwacu ihaye icyubahiro n'ishimwe. Ikindi ndashimira mwe mwese mwemeye kwifatanya nanjye muri iki gihe cyose tumaze dutegura ibintu kugeza kuri uyu munsi wa nyuma. Imana ibahe umugisha. Ikiruta byose by'umwihariko ndashimira umutware Imana yampaye. Mu myaka 20 tumaranye ndamubashimiye mu maso yanyu, ndetse n'Imana ibyumve ko mushimye nta kibi nibuka. Imana y'amahoro izahe. Haleluya. Amen. Bila byose mbanje gushima Imana. Ntacyo nabona mvuga byandenze. Numvaga ko nanjye buriya ntabwo nenze uko bimeze. Mbese ngeze ahangaha ntunguwe n'abantu, numva sinzi uko bigenze. Birandenga ariko bila byose mbanje kubashimira. Ni uko Imana ijye ibahumurisha. Kutuba hafi bigaragaza ko niba ndi kumwe n'umuryango w'abantu benshi. Arakoze cyane. Abashyitsi bose muri rusange, ubwo ntekereje ko abazi cyane kurusha abandi bose bari hano, cyane ko ari we wagize uruhare runini mu kugira ngo mwese ndumva hari abantu hafi ya twese turaziranye, abantu barimo bataziranye ni bakeya, ariko pasiye nubwo mvuze ngo ni ikibazi kubarusha, ntabwo murusha kumenya abantu bari hano ahubwo arabandusha. Ribe ndumva muri rusange tubahaye ikaze mu rugo rwacu, rero kuri abo bari hafi yawe ntacyo tubahaye ikaze, aba ndabundusha kubamenya wanjye. Uyu niwe mama ngira mu Rwanda kuko ni murumuna wa mama. Iwacu ntabwo baba mu Rwanda, baba Uganda. Ariko uyu niwe mama ngira mu Rwanda, ni wumva hafi mu bintu byose. Imana imuhe umugisha rero ko nawe namuhamagaye akatwitaba. Ni uko Imana ikomeze kumuha umugisha. Nongeye gushimira cyane umukobwa wanjye mureba hano. Uyu niwe Gaju mwajyaga mwumva. Uyu niwe Gaju bazindutse bajya mu nama bakaba bagiye mu birori ku Kamonyi. Ubu bakomeje urugendo. Nshimye Imana rero, guhisha umuntu muri kumwe biravuna. Ariko twatangira kubitegura ntibashize nk'icyumweru bibiri. Nshimye Imana ko atabimenye. Ni uguceceka nta kindi. Babiteguraga ku manywa nimugoroba yataha, tugaceceka tugahindura izindi gahunda. Ariko ndagira ngo nshimire mwese muri rusange. Sinabona aho mpera n'aho nsoreza, ariko Pasiteri nubwo abyashyeye ngo ntibazi kumurusha, arabazi nawe. Amfashe kubakira, nibiba na ngombwa umuntu arajya yivuga. Njye sinabavuga ngo mbasoze, ariko umuntu wese arajya yivuga. Kugira ngo bigende neza, reka dusabe abantu basengana na Kabatesi. Abantu basengana na Kabatesi bahagarariwe n'umushumba, batwiyereke badusuhuze. N'abari hanze, sinzi ukuntu mwaza abantu musengana na Kabatesi ku rusengero. Murakenewe hano, murakenewe abantu musengana na Kabatesi. Haba abayobozi b'itorero, abari muri korale, abadiyakoni, mwegere hano hafi y'umushumba kugira ngo iyi foto nayo tuzajye tuyibuka. Yego. Imana ibahe umugisha rero. Hano harimo abaririmbyi n'abandi bafatanya n'umushumba kuyobora ku itorero. Mwese mwimve mu ikaze mu muryango wa Eric. Tubahaye ikaze, muhabwe umugisha n'Imana. Murakoze cyane. Hanyuma hari abantu bakorana na Eric. Harimo uriya mu mama, sinzi niba hari n'abandi bahari. Abantu bakorana na Eric bari hano muri hehe, kuko namwe tubifuza. Mwaje kwifatanya natwe muri birori
yo kwizihiza isabukuru y'imyaka 20 Eric na Kabatesi bamaze babana nk'umugore n'umugabo banashimira Imana ko yabahaye abana kandi kuri anniversary ya Ego ndabona n'abahari Ego namwe turabakiriye mwembe mwikaze hanyuma abo barabavandimwe ba Eric cyangwa bakabatesi baba bari hano cyangwa se ababyeyi babo niba bahari yego abo ni abavandimwe bande bakabatesi aba Eric kubera ko kwari ukumutungura sinzi niba byari bworohe ko baba baje kubera yari surprise nyine ni uko byagenze ariko Imana ibahe umugisha iyo foto muyifate vuba ndi kwihutisha Imana ibahe umugisha yego okay cyangwa se abavandimwe baba ariko batari muri groupe y'abadasigana ngira ngo nabo bahaguruke kugira ngo tubakire nabo mwakwegera hariya kugira ngo iyo foto tuyifate ni famiye ni famiye nde famiye Emmanuel na Elizabeth yego nawe wagenda kugira ngo iyo foto tuyifatire rimwe aya mafoto turaza kongera tuyafate tuyasubiyemo kugira ngo twihutishe Imana umugisha reka dusabe abashumba abapasiteri dufitemo hano bahaguruke abashumba bakuru b'amatorero cyangwa se berejwe uwo murimo wo gukorera Imana harimo Pasiteri Rukundo umushumba wacu ufunguro nziza twamwakiriye ariko nta kibazo nawe ahagurutse bagafatana ifoto n'abariya bageni bacu no guprofita kuko hari igihe abashumba bafite inshingano nyinshi ugasanga igihe kirageze baducitse budahuti ifata agafoto ka nyuma ariko iyo twa porofise na kano tukagafata byaba ari byiza gurupe y'abadasigana abadasigana mwese hano muri muhaguruke muhaguruke ntago kubera ubwishi bwanyu ntago babona ko babafotora ariko muraza kwifotoreza hanze harimo n'abariya bari hanze bari ku buhanga bw'ibyuma ku buhanga bwo mu gikoni ni benshi ntabwo babona uko bahagarara hano ariko mu kanya buraza gufata amafoto hanze ni umuryango wivuga butumwa witwa abadasigana bakora ibikorwa by'urukundo bakora ibikorwa by'ivuga butumwa basura abarwayi kwa muganga kuri gereza bashyigikirana hagati yabo harimo bavuga butumwa abapasiteri harimo abahanzi harimo abacuruzi abaganga yewe harimo n'abasirikare harimo inzego nyinshi zitandukanye zo mu gihugu cyacu ariko twese duhuye ku mwami wacu Yesu Kristo turi mu rugendo rujya mu ijuru ariko tukiri muri isi kandi turi mu rugendo rundi rwo gushaka imirimo izaduherekeza mu gihe tuzaba tutakiri kuri isi murakoze cyane rero na Kabatesi nawe akaba ari umwe mu banyamuryango bacu tukaba natwe tunejejwe n'uko Imana yabarinze muri iyi myaka yose 20 bamaze babana nk'umugore n'umugabo tunejejwe kandi no gushimira Imana twifatanyije nabo ku mirimo n'ibitangaza Imana yabakoreye cyane cyane tugashimira Imana ko Kabatesi Imana yamuhaye umugabo mwiza mwereke tumukomere amashyi katubasabe Eric na Kabatesi bahaguruke bahaguruke bongere bahoberane n'ukuri mune muhoberane pe Kabatesi amwongorera akantu keza nk'umuntu wateguye uyu munsi gira akantu umwongorera rwose mu gutwi mwongorere gahoro ubwira akantu keza kandi nadaseka ukomeze umubwire paka setse reka rero dukomere Imana amashyi menshi barashaka ifoto oya kwa ko nimwari mumeze urakoze cyane muhabwe umugisha neza hariya hanze
kugira ngo n'abandi twese tuze guhita dukomerezaho baza gukurikirwa n'ubundi uko mwicaye aho ngaho muraza kutubanziriza murakoze cyane ndasaba rero abakameraman n'abandi mwese muri aho ngaho mu nzira kugira ngo mutange umwanya mwegere hanze ufungure amarembo zimeze neza dore gahunda zimeze neza turyoshye twawe umuhanzi bita Gonzaga abantu batamuzi niwe waririmbye ya ndirimbo ivuga ngo umuntu iminsi yawe itaravaho n'umwe imana yari kuzi Cherutarabaho iminsi yawe itaravaho n'umwe imana yari kuzi ubaho kwawe ndaruhaze muzabukuru menyayo kwitibagi ari nk'umuntu ngo yibagirwe nibyo yavuze kera utabyumva utabyibuka gusa yayo igeze ntigihinduka menya yo Cherutarabaho iminsi yawe itaravaho n'umwe imana yari kuzi
abantu wowe watumye ushobora kutababona na gitifu batumye ntiyababona
ariko hari umwuka w'Imana n'urukundo Imana ibihari ukabona abantu b'amasura atandukanye imyaka itandukanye ntabwo wamagurutsa ngo mbone n'abashumba barambuze wabaza uyu nguyu ambona nyandikiye agategura ibiterane agakora za afishe amwemera cyangwa simwemerere ariko kabateze umuntu w'umugore akurura abapapa bafite abana 13 bafite abuzukuru n'abakwe n'abakazana abahanzi n'abacuruzi bakomeye bafatika aza kutuzamura Kanyarira ngiye kuzamura Kanyarira mwana uretse ko Imana buriya arangije kunkubita ikintu cy'igitangaza umubyize n'umubyize nsigaye nkubisa kutigisha n'ushaka wicyo kiri cyo nakubisamo ijambo umubyize afite ibiteme ijyana nabyo buriya cyata baravuze bati iri jambo ntiriba teni nziza cyane ariko izamo ijambo umubyize ariko bigahura neza wenda mu gati Yesu wamumikeyo ugurikize amateraniro abiri aho kutwigisha ntuzane ibeshye gukurisha ibintu by'Imana ntibigurwa nanjye itange bahora babitwara nanjye narishyikiriye mpita gihuza n'akandi kantu ntabwo narivuga kuko ejo nzaryigisha haleluya amen ariko nuko rata nari nkubwiye ngo ukatuzamura Kanyarira bigahinduka umukiza udasanzwe ariko rata biremewe ariko ukinjira cyane ku buryo bitagaragara nk'ibyo bumvanya abandi uko niko kwigisha uba wigiye ku birenge bya Gamariyeli ubaye Pawulo uba wigiye ku bya Eliya ubaye Elisa nabyumvishije ariko nta copy paste no kamwe gusa ubundi ukagenda ukajyayo ukajya ibyo atavuze mana yawe uravuge isaha ebyiri zigashira kwinyana nigisha amasaha abiri kandi ntajya kure y'aho hantu mana ishimwe yegurata tuzamura Kanyarira turemera turaza umuntu wazamutse uriya musozi wa Kanyarira aza hano naguhamagara nawe Rick zavuga uti uwo muntu niwe arimo bazamutse Kanyarira ati turajyayo mana ishimwe ndabona rero mwese amasaha numaze kubashyira hasi banagira ngo muhanze muyavane mu nzira kuko imirimo ibiri ntabwo ikunda kumvikana reka duhe umwanya akabatesi agira icyo akubwira abwira n'iriterambere narangiza nsindi muri rusange mwarakoze ndibuka kwa mbere dukoranga iyi gahunda twakereye urubuga rwitwa abatoni ba karatesite w'abadasigana rero mwese mwese uko muri aha ngaha mwisanze muri abatoni banjye Imana ibahe umugisha kandi Imana yagiye kubaha umugisha ko mwemeye kuba mu ruhande rwanjye mukamfasha gutegura ikindi nongera kuvuga n'ubundi ni ugushima yatugiriye neza yaduhaye abana abahungu n'abakobwa nubwo Imana yumve ko nyishimiye nongeye gushima Imana maze imyaka 8 kuri uyu musozi nimuka mbi Kigali numvaga nta n'umwaka azamara ntakutwa hazi mu Rwanda atahemera byarahanze ariko nshimye Imana yahatwendiye muri iyi myaka 8 kandi zimaze kudukorera muri iyi myaka 8 ni byinshi nukuri yumve ko nyishimiye nongera kugaruka nshima umutware imyaka yose tumaranye murambabarira ngira amahabu ko nkunda nanjye nkunda cyane ariko ndatinye kumubwira numvaga atazihangana azabimubwira ndatinye kubimubwira kugeza mu gitondo aho ndavuze ngo yisema aho mutunguye ubuyaza kandi n'ubundi ntiyaza atamuhamagaye ntibyamukundira reka mwikoresha hitamo kumureka ariko nubwo atari hano muri iri teraniro nawe ndamubashimiye ni umubyeyi mfasha muri byinshi ni umubyeyi mu myaka 20 maze muri uyu muryango yambereye umubyeyi mwiza abandi rero bavuga ngo bagira ba nyirabukwe bakababera babi ariko ni umubyeyi mwiza pe nta kintu namwongaye ahari Imana ikomeze kumumwera umugisha ndongera gushimira mwebwe mwese rero mwagize uruhare kugira ngo iki gikorwa kibeho kandi kigende neza mwemeye gutanga imbaraga zanyu mutanga ubutunzi bwanyu
mwemeye no gutanga igihe cyanyu uyu munsi ni byinshi mwari murimo mu mpande zitandukanye kandi byinshi nakabaye n'ubu murimo abandi muri mu kazi abandi muri mu birori bitandukanye hirya no hino ariko mwemeye kubihagarika muza mu byanjye Imana ibampere umugisha kandi n'uyu mubyizi wandike ndabashimiye rero mu izina rya Yesu umugisha mwinshi Alleluia. Amen. Yishimye cyane kandi abashimye. Ubwitange mwakoze. Mudasigana mu kwimana n'abantu. Nuko ntari njye hano kugira ngo twihagarike. Yakoranye cyane yishimye cyane. Abashimira umudamu wanjye imyaka tumaranye. Tugira abana bane. Nta kibazo ntabwo nafashwe nabi. Tumwita mama. Ndiye ari saa ku isaha. Ndiye ari saa ku isaha. Kanadi sinamukinege zo guseka kuko nakoreshejwe n'amasengesho aha ngaha nahaje mu kumenya n'iki nabashe gukora ndashimira pasiteri Daniel aho yatuwe hafi n'umufasha we mu birori no mu kudufasha hari ikibazo cyavutse mu kurwara n'iki n'amasengesho ye ajya dufata abanyakima cyane mu buryo cyakora munabashimenye kuko ni ibineza neza nje byandetse buri group family bose imana ibambere umugisha nta abadasigana rwose mwihangane ni ukuri nje byanejeje nanjye rwose nabamo muri mwe rwose nazamo nanjye nta kibazo nabuze umugore uvuze impundu koko ahubwo reka dusubiremo neza Yego rato. Kare bisange mbiziho iyo nza kumva undi tariwe. Iyo haba umundi burinde amagara shere no. Mwako mwebwe shamba cyari bato. Ugomba kumwita shere. Muri batoya mukuze mwariye mutariye. Mu arwaye atarwaye. Ashaje adashaje ni sheri iyo bitabaye ibyo abandi bashari baraboneka arabagabo bazi kuvuga ngo sheri kandi atabwira umugore we ujye mwitonda rero data Eric niba utanabivuga uzavuga ati faste rukuru yanyigishije ko we ku myaka 60 umbwire ngo yake turi gucatinga hawe mfite hano turi gucatinga namuhaye ikiruhuko agiye kuruhukira muri Canada ni umwe mu bagore bake nka kino gihugu agiye kuruhukira ku mugabane wa Amerika atimbwira urasinzira nibereye mu butayu buhoraho saa cyenda ndabyuka paka saa kumi n'imwe singusakuriza aho ugomba kuvugana n'Imana nibyo nibereyemo ariko byibuze ngo sheri aka kantu karubaka ariko iyo ukubatse neza utagira undi musheri ngo bagire babiri uvuge n'Imana irafuha ariko iyo ibangikanyije n'undi ukayiha ikindi cyubahiro ntakudiha uyu mugore rero iyo utamubangikanyije urye ibyiza byo mu rugo mbega imitoma mbega amakarese mbega ibiki n'ibiki mbese ugahora n'itoto rero abahageze twigire kuri uru rugo rwa Eric na Kabatesi aka kajeste na kurukundo sibyo hanyuma mufateho niho nibyo tutakora usanga tubikora muzarama mugira itoto nta munkanyari ntaki ibyaha nibyo bisajisha kandi mu byaha bishajisha kimwe kuruta ibindi nicyo kutamenya ko umugore warishe ubu ujya gushaka abashyirahani uba wagiye myaka 60 uzayumva abandi ntuzayigeraho mirongo irindwi ntuzayigeraho ariko mbifurije kurama hanyuma ukazabona ubugingo amina tumaze kumva umuryango rero
mbere yuko tugira ibindi twumva ashaka kuba umushumba iminota icumi akatuganiriza tukumva ijwi ry'umushumba kuko ijambo riravuga ngo mbere na mbere Imana ubu twiriwe tuvuga erike gusa ushobora gucyura umuvumo njyewe byararangiye nibyo ngibyo w'umugabo namugize uwawe ubu tuvuze ngo twariye ibikiri biki kambuca ni panashita na gari kambuca gasomye Yeah, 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 but it doesn't look so much. Banu Mazina, who went to Toka, Simeon Gutanuk and Panashi living. Hanny Marin, Hanu Bunizuki. Hanny Marin Rat, Bogavichato. I was quite a good Mazina in your twari. Yet, if any piece I I just said, why not? I don't know. Can you not why not? Hallelujah. Now, what you to him, but if he's at Kawanya, he's in a demon to tell turagushimiye nanone Mana yacu mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Turagushimiye kuko uri mwiza kandi imigambi yawe ari myiza. Turagushimiye kuko wateguye gahunda nziza kandi bikaba bigezeje muri aka kanya tukibona amaboko yawe muri byo. Ushimwe uhabwe icyubahiro. Wavuze ko abawo bamenye kera. Niyo mpamvu abo washatse uyu munsi nta n'umwe wabuzemo. Abo washatse kuri aka gasozi bose baje. Abagore baje, abagabo baje, abasore n'abakobwa baje. Ntabwo rero ujye uteranyiriza abantu ubusa ushobora kubicisha muri iyi sisteme y'umugore n'umugabo ariko ufite ikindi kintu ushaka kuvugira hagati muri bo turagushimiye rero tuguhaye ikaze ni karibu n'ubundi umwanya wa mbere ukomeze kuba wawe kandi koko warawutsindiye nyakubaka Imana umukozi wawe agiye guhaguruka avuga ijambo ryawe kandi turabizi kuva kera uramukoresha ongera umukoreshe kuri aka gasozi mu izina rya Yesu mu magambo ugiye kumunyuzamo havemo ijambo rigirira imitima yacu umumaro urakoze turagushimiye kuko rero uri Imana ikomeye urakoze turagushimiye kuko waduteguriye kugira ngo twumve ijambo ryawe icyubahiro kibi cyawe nyakubahwa Imana ubu isaha ntiyamenye icyo imitima yacu ishaka ariko wowe urakiza mukoreshe umuhindura icicama amazi amara inyota urakoze turagushimiye kuko wumvise gusenga kandi ugiye kumufasha icyubahiro kibi cyawe mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti Amen. Hallelujah. Amen. Babizi munazifite bibiliya mazize. Kadusome nyuma ariko mbere na mbere yo gusoma reka banze mbere yuti cyangwa se muri iyi minota icumi namwe mbahe mitatu sibyo aguruka kabati kiri Solomon igice cya mbere n'igitabo cy'indirimbo za Salomo tukunze kuvuga ko ari igitabo cy'abashakanye cyangwa se cy'abakundana nubwo ari igitabo kivuga Yesu ndetse n'umugeni ariko kijya kiduha n'ibishushanyo bya hano mu isi hanyuma rero tukagendana iyo shusho ibishushanya by'ijuru uyu munyabwenge cyandika yacyanditse mwuka mu by'ijuru ariko kandi kiza bibishushanyo bya hano mu isi reka baturirimbire akakanya reka musabe arambure muri izo ndirimbo uhereye ku rupapuro rwa mbere rw'izi ndirimbo igice cya mbere ubwo agere gute dirite nsome no gusoma umunwa we kuko urukundo rubunda rubunda kugira ibintu ariko vuga umureba neza agere gute erike shirisoni nsome nawe
Uracyafite se? Uyu muntu ntabwo yavuze ngo asome muri Bibiliya. Yavuze gusoma nyagusoma. Ndagira ngo ndebe ubwo ndi muri training, ndagira ngo ndebe neza umutoza w'aba bantu. Kabatesi nasubiyemo hanyuma navuga Eric akore ibyo avuze. Turi muri Bibiliya, hanyuma mubibwiwe n'umushumba. Umuntu uzakubwira ko washinze isoni uzamubwira ngo n'umushumba wabivuze. Avuge ko yakoheje none. So, haleluya, haleluya. Ariko bana wabikoze ko soma Bibiliya hanyuma undi nawe akora akazi. Bwa mbere ntabwo murimo gusoma nk'ivanjiri nk'uko bisanzwe, mubanze mugire gutya nk'uko ubona njye n'uyu muntu. Samenyereye byo guhindukira ngaho. Cyagitego nari nzi neza ko agiye guhita gikura biranze bibaye birare. Bwana Eric ngaho reka tugufashe hanyuma agera ku murongo wa munani aba ari busoma wowe icyo gice cya mbere. Gasongera cyatsinda. Gasongera kuko gasongera aza kugera he. Murongo wa munani. Niba utabizi wa mugore we. Jya ubivuga wunamuke kwa kundi umuntu asoma akitsa mbega ujye usoma n'ubagiza wunamuke. Niba utabizi wa mugore we uri indatwa mu bagore. Niki? Ni indatwa mu bagore. Inde? Genda ukurikire mu nkora y'umukumbi. Mu nkora y'umukumbi uragire abana b'ihene bawe iruhande rw'amahema y'ubunge. Ni ibintu bisobetse ariko bizima byiza cyane. Nta nubwo dufite umwanya wo kubisobanura. Kabati kubiza utsinde cyenda hanyuma dusoze tujya ahandi turahita tujya mu buhanuzi cyenda. Nakugereranije n'ifarashi ikurura amagare ya Farawo. Imisaya yawe niheza hashotsemo imishunzi. Vuga n'ijosi. Ijosi ryawe ririmbishwe. Iryo ni iryawe. Ririmbishwe. Warengereye wasomye ibyawe n'ijosi ryawe. Hanyuma rero Yesu ashimwe cyane. Amina. Haleluya. Amina. Ntabwo turimo urwenya. Ibintu turimo kuvuga duhora tubibabwira mw'abagore mwe mw'abagabo mwe. Mujye mwitoza hanyuma rero mwitoze kugira ibyo mugomba gukora mubikore. Si byo? Yego. Yewe tumaze 30 turabatumira vuba. Urumva twisumbuyeho gatoya ariko turi imbere. Ndagira ngo nushaka uzarisome naritoje. Hanyuma rero muri 30 kuri 30 ndabizi neza ko ku munsi wanjye cyangwa ku munsi
Yewe nagiriwe ubuntu n'Imana ariko isi ntiyangirira neza hanyuma igihe navukaga ntawanditse bari bataramenye hanyuma nariza gukora iperereza mpura n'umukobwa wari ufite ababyeyi b'abarimu duhurira hariya mu Gasata abantu bajyaga bambwira ngo turangana yitwa Dina ntaparika imodoka ndamubwira ni rero Dina rwose ndagushakaho umuti ati gute se murabizi ko tungana agira ngo ahari n'ibya bindi byateye by'iki gihe mbega ni by'ama ex n'icyo byose rero urampa umuti urambwira itariki wavutse ati gute se ati kandi kuko ndabyibutsa ati bacu bigeze bavuga ko twavukiye umunsi sawa kandi barabyanze ahita ye amubwira ko nsanga nabo banditse ukwezi gusa banditse ukwezi hanyuma ndagenda nsanga muri uko kwezi nabyayemo umukobwa wanjye wa gatatu ngo ndavuga ku munsi n'umwe uwo nabyaraga wa mukobwa hanyuma mbonye itariki gutyo ubwo tuzaba mfite umukobwa witwa umwari niwe ubwo twahise tubihuza nagize amahirwe menya ukwezi ariho batazi n'umwaka nagize amahirwe menya umwaka ubwo ukwezi naragushushanyije ngo uhuza n'umukobwa wanjye wavutse bwa kane yego hanyuma icyo nababwiraga ntabwo tujya dupfusha umwanya wacu ubusa ibihe byo biragenda ntisinshobora gupfusha umwanya wanjye ubusa umwanya twapfushije ubusa uruhagije ubu ni igihe cyo gukoresha umwanya wawe wose mukunzi wanjye iyo ngize isabukuru nicara nkajya ahantu ngacura nkishakamo ibisigo abantu tujya tubana kuri za WhatsApp cyangwa bajya bamubita gutya bakanshitura bajya babona kuri stata zanjye umunsi itariki ya mbere z'ukwa gatanu naramusize we ndabishaka bimwe bya seba nani ndakorora akabibonye kandi atari bya bindi biza kugira ngo abiyereka n'abana aho ngaho tukabyina tugashyira mu karirimbo k'impara kikwatira urumva kakandi twajyaga tubyina mu muhuro agomba nasaze nta n'ubwo mba navangiwe ni njyewe n'umugore wanjye n'abana banjye nimushyiremo namwe izo mushaka hanyuma rero niturangiza dukora igitaramo duhimbaza Yesu ko ari we wabikoze si byo mujye mufata ibintu by'ubu bwami bw'ijuru hanyuma rero buduhaye no kugira ngo tureme amajuru tukiri muri iyi si tugomba kurema amajuru tukiri muri iyi si inaha tugomba kuharemera ijuru hanyuma tukazaba no mu ijuru ariko twaremye n'ijuru ryina umuntu udashoboye kurema ijuru ryina ntabwo azabona ijuru ryiriya ugomba kubanza ukarema ijuru ryawe iri ni ryo juru ryawe kabate Eric iri ni ryo juru ryawe nguyu hano aracyari sheri kuri telefone do ntabwo ari ukukubeshya ntabwo ari ibintu byo kugira uraza kuza kureba aracyari we reka turebe ku makontakiti yagira abanza wacu ni inde ubanza bivuge akarabo katarakangira ngarabo hanyuma reba no kuyanjye kuye hariho nde urumuhamagara nabonye sinzi ukuntu agenda abihindura rimwe ashyiraho suwiti nanjye ngo yashyiraho suwiti nkongera ku yindi telefone ngashyiraho ane ibi ni ibiranditse rero ibi bintu bituma ugenda bigaruka bikangira bikakuremamo ibintu bishya kandi bikakuremamo urukundo rw'umugozi hari urukundo rw'umugozi rumwe nzabaganiriza nzababwira ko ntigeraga ngira urukundo na gato njyewe naragasore k'igikundiro ubu mbona hano abantu barankundiraga njyewe nakoreraga mu mujyi ntayo iwacu mu cyaro hanyuma ipantaro igezweho n'igihe wayambaraga hanyuma rero numvaga ntakunda umuntu icyumweru kubera ko naramubura numvaga nta muntu nakunda ukwezi kuko kwajyaga gushira numva namuhararutse numvaga nta rukundo rushobora kugirira umukobwa tukazamarana umwaka kuko nahitaga mubona modeli imana yararurenga mu bitatu yose ubu ngugenda mbona ari bishya ni ibintu bidasanzwe by'abashakanye nshuti ya minota y'amahereka dusoze hanyuma mpanure ubuhanuzi burimo impanuro reka nifashishe abakuki ubuhanuzi bw'abakuki kandi nari rusoma ibice bibiri umurongo umwe wenyine gusa
nahageze naravuga ngo nzahagarara hejuru y'umunara aho ndindira kandi nzaranga gusa ndebaho ari numve icyo ambwira nuko nzasubiza kubw'icyo nabuganiye uyu munara tuvuga kandi niwo tureba reka nongere ngaruke hano gato sibyo iri ni inyigisho irimo ibyigisho byinshi irimo guhagarara ku munara nibyo ariko ibyo ushobora kubitekereza wumvise ahandi cyangwa se uko bakibwirije ubushize nuko bari bubivuge si ibyo nshaka kuvuga ibyo nshaka kuvuga ni iki ndashaka kuvuga ku kintu cyitwa umunara ndashaka kugira ngo mvuge ngo mu by'ukuri ibi turimo kuvuga ibyo nk'abatozaga ibyo kwegerana imisaya ibyo gusabana bibere mu munara dushaka kugira ngo tube abantu bari mu munara duture mu munara urabizi ikintu cyitwa umunara murakizi hari umunara mugufi muzi hari umunara bashyira mu gikombe umunara ujya hehe hanyuma ukakora ikintu cyitwa gusumba ibintu byose biri aho ngaho nibwo uba uhindutse umunara kera bakiraga bakina iminara ku kiliziya kiliziya bakayubaka barangiza bagashyiraho umunara hanyuma ibintu biri ku munara rero byitegerezwa n'abantu bose nubwo mvuze mpindukiye kugira ngo ubu buhanuzi bukuremo impanuro Kabatesi na Eric ibi ngibi mwakorewe uyu munsi mugume ku munara hanyuma kuri uyu munara aba bantu baje mukamutugaburiye tuzajye tukomeza nitugira gutya tubasange ku munara wa bya bindi twasanze hano ibi bintu by'ibyishimo tubabone ku munara ugume kuri uyu munara Eric sibyo ndagira ngo nkubwire ngo ubu abantu bo ku musozi babimenye ko Eric akundana n'umugore we ndetse yamukoreye surprise byamenyekana ubu byamenyekana ibi bintu byamenyekanye rero bigere na hariya mukorera hanyuma rero bibe ku munara abantu bazajya babisoma aba bana bagomba kubibona mu munara bakazajya babibona ku munara ni ahantu herekanirwa ikintu icyo ari cyo cyose icyo ukoze cyose uri ku munara abantu barakibona abantu bashobora gukorera mu bikombe bagakorera ariko ikinyoni cyaritse mu munara gihora kigenzurwa iteka ryose iyo uri mu munara abantu bose barabimenya rero reka mvuge ngo mubise gito cyane gito cy'undi cyumvireho namwe nabonye murimo abajene marie abagore b'amajigija nababonye mu bake n'abamariza nibo benshi hanyuma rero mwamwe urukundo rwanyu mujye murumanika ku munara kugira ngo abantu babibone bigire umumaro abadasigana bibe ku munara sibyo ibi bintu bibe ku munara uyu munsi ibyo mwakoze Titus Yesu arakugirira neza wumva araza kukugirira neza ni ukuri byizere ko aza kukugirira neza ibintu wakoze watangiye ugakora kandi n'ibyo wakoze birahagije kugira ngo bibe biri mu kigega bigire icyo bikumarira mu izina rya Yesu ngaho rero mureke dusenge kugira ngo ibi bintu dukora tubibike ku munara abantu bajye batugenderaho pasiteri navuga ngo akunda umugore we yakubivuga kubivuga ku magambo muzabibone aho bamanuka muzabibone aho bazamuka sibyo muzabibone aho bicara muzabibone mwabasuye reka nivuge hanyuma nawe wivuge uvuga utari kose naba ndi mu gikombe ibyo nkora imirimo yo mu gikombe rega buriya niyo mu gikombe nyine ariko yo ku munara ihora bambaye isoko reka dusenge Imana Imana data wa twese ugira neza dore twatangiye twitoza iby'urukundo kandi nyuma y'umwitozo twumvise impanuro ituruka ku bahanuzi batubwira ngo ibyo dukora byose bibe ku munara kandi mwami mwiza uyu muvuga butumwa yaravuze ngo nzahagarara ku munara wanjye ngo aho ndindira data wa twese ugira neza reka uyu mugabo mwami ahagarare ku munara arinde mwami arinde iby'urugo rwe arinde iby'abana arinde iby'ubugingo arinde ibigaragara n'ibitagaragara kandi natwe bari kutugirira mana nziza kugira ngo turindire aha hantu nitumara kuharindira mana ijambo ryambwiye ngo uzansubiza byanga bikunda ni ukuri data wa twese uzaha igisubizo aba bakozi bawe kuko bakoze ibyo ku munara kandi uzabagirire neza abashumba uzabagirire neza mwama bavuga butumwa baririmbizi ndetse n'abandi ndetse n'aburi urugo mwami mwiza data twese tugirire neza kuko tukwaje ku munara w'urukundo kandi urukundo rugume mu mitima yacu
dukomeze kutugwiramo none n'iteka ryose niko dusenga data twizeye mu izina rya Yesu amen murabashimana mushumba ikoresheje nanze impuguro nziza kubatse ingo ifata hava foto rifoto uvuga n'ijambo ntacyo nabanza kuvuga murebo maso ngo banze uvuge barafotoranye ati rukundo rwanjye akira iyi mpano kandi ndagukunda mwigize gift hasi hagati no hagati muri mwara nona ari wayinteguriye ariko sinenze ko bimeze gutya kandi burana bikoze ngira ngo mitungure ari wayinteguriye ariko nenze ko nanjye ndi kumva nsanga none ikiro kirashyushya ibintu bimeze neza fatane baba fotore mu buzumu sayi bankuriye niwa fotozi ni ibintu bye Tora seni cyo gutya ngara nemeze nabi. Mani we dufata tumeze gutya. Nashimishije rwose kuba abana bahaguruka baje kubaze kuragira umubyeyi kandi rwose bakarishyika kugira ngo bamunezeze ntabwo bakuragiye nabi rero Eric aba nta cyaha bakoze na kabatesi nta cyaha yakoze ibi bintu ni byisigaye ubwo rero tugiye gutanga impano ariko utwemerera Bambere ndi kumwe n'abadasigana atubwira ko kubwo urukundo akunda umutware we cyane n'ibyiza byinshi yagiye amugezaho yifuza kuba yamutungura ku munsi w'isabukuru ye y'amavuko ndetse agaprofita no gufeta yubire y'imyaka 20 bamaranye yarabitubwiye rero twumva ni umugore udasanzwe natwe turamushyigikira kuri uyu munsi kabatese twajya ngo tubwire ngo warakoze abantu benshi bakwigiraho kandi Eric tukubwire ngo benshi bamwe muri twe ntabwo twari tukuzi ntabwo twari twakubonye ariko twari tukuzi rw'umugabo w'intwari umugabo udasanzwe ibyo byose twabimenye kubera kabatesi atubwira ati mfite umugabo mwiza mu myaka 20 tumaranye ntabwo nigeze nicuza ntabwo yigeze yemera ko mbabara ahubwo yagiye anyibagiza imibabaro yose nagiye nkura nayo mbere y'abantu rero mu izina rya kabatesi ndetse n'abadasigana iri kubyumve ko tugushimiye bakumvira amashyi hanyuma nagira ngo tubagezeho impano abadasigana twabateguriye ngira ngo mbonere kubabwira ko undi perezida wacu w'abadasigana Etasete tusi ariko kubera impamvu z'uburwayi ntabwo turi kumuvunisha cyane ariko anyemerere ubw'icyubahiro tumugomba afashe dutange iyi mpano karibu yakuwa mukozi Imana ndagira ngo dukomere Imana amashyi cyane kubwa perezida arakoze n'undi nari ngiye kumuhamagara niwe ushinzwe sosiyale mibereho myiza n'ibi birori ubari mu bantu babiteguye cyane nsabe n'umuvugizi nawe amfashe dutange iyi mpano kanya twese turayifatira hanze mukanya twese turayitangira hanze hanyuma badasigana mwese aho muri murabona ko aha hantu ni hatoya ariko munyemereye twahaguruka bashobora kutwegera mukatwegera turaza gukoresha turaza kongera gufata ifoto wenda turi hanze ariko abadasigana ni muhaguruke rwose dufatanye tutamarira mukizi tutose isa n'ugaruka hano gato bagukurikiraho
kubera ko n'ubundi ibi bikorwa n'ibindi tujya dukora by'urukundo dufite umuyobozi wacu umuyobozi wa sosiyale twagira ngo nawe agire icyo avuga kuri uyu mwanya urakoze Habeti ndamukunda cyane kandi n'umukundana n'umuryango wose Mundo rya ku ruhande rwa hepfo bajye mu hagati ngende ko navuga hepfo kuri Ibyo buriya ni kuri uko kugira ngo imwe bigera amavuta akomeze kwirugira Sawa. Turebe hano. Ninge murareba. Ninge umwuga mwambonye. Eh abantu bahagaze mwigire abandi bantu batambuke bahagara ari inyuma yabo. Anunga wabura mu rwose. Mugaruke gutya abantu muhagaze. Mugaruke munyegeye. Hirya. Tofir. Aho ngaho. Turebe hano noneho. Muri hano na bicaye. Sawa. Noneho abantu b'igitsina gore batigeze bifotoza mu gito. Denise ntusubireho. Umubyeyi mumushyiremo abana baswari Yes, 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 y
Setse kwano harimo ukoko barare hano hari ukoko wacu kuri yubire ho ya kabaswa
ifoto y'abaririmbyi ku munsi z'abarimbara na kabata cyane n'umwe yego n'abantu sawa ntivu